kumuhanda wa Kimini ibintu byabaye nabi cyane kugeza magendo y'abasirikare ba FARDC bari kugerageza guhunga bava mu mujyi wa Sake bikeza mu mujyi wa Goma bari gukubitwa bikomeye cyane dore ko bamwe bakomeje no kuba bafungwa mu buryo bukomeye kuko abamilitari mbona bashaka ko abasirikare ba Leta Kinshasa ba FARDC ko bahunga imirwano ko bagomba bakuguma mu mujyi wa Sake kugira ngo mu by'ukuri barebe ko bahangana n'abarwanyi ba M23 bamaze kwigarurira uriya mujyi ku kigero cya 95% ku ijana ikindi ni uko bikomeje nuko ku mirwano yabaye ku munsi w'ejo abasirikare ba FARDC baguye ku rugamba ari benshi cyane Reka tubasuze inshuti bavandi mwese mu byarimo kubana natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana akomeza abane namwe muri gahunda murimo zitandukanye turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ni ku itariki ya 14 Gashyantare 2024 aho tujye kugaruka ku makuru akomeye areba n'umutekano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho turi bwibande cyane mu mirwano ku mirwano ikomeye ikomeje kuba hagati ya M23 ndetse na FARDC ku murongo wa telefoni turi kumwe n'imboni yacu Kawaya aho agiye kutubwira uko bimeze ndetse n'umwuko ari nyuma y'uko M23 amaze kwigarurira umujyi wa Sake bagana Kawaja wongeye waramutse neza tugeze ku isa ya saa tatu isa dufite Kigali mu Rwanda turifuza kukubaza uko bimeze by'umwihariko ku bijyanye n'imirwano ikomeye ikomeje kuba hagati ya M23 ndetse na FARDC bose kugeza magenga ya ibintu bisa naho byabaye nabi mu mujyi wa Goma by'umwihariko kuri uyu muhanda wa Latiniste ugenda n'ubundi ukawugera mu mujyi wa Sake yego bimeze bite kugeza muri aka kanya tuvugana kugeza muri aka kanya tuvugana abasirikare ba FARDC bari kugerageza guhunga imirwano berekeza mu mujyi wa Goma kuko rwose bimaze kumenyekana ko ku kigero cya 95% umujyi wa Sake kugeza magenda ya ubarizwa mu gace ka muri gurupama ya Kamoronza ku kigero cya 95% kamaze kwigarurirwa n'ubundi n'abarwanyi ba M23 rero mu by'ukuri abasirikare ba FARDC n'ubundi bagerageje guhunga iriya mirwano yabaye ku munsi w'ejo barimo kugenda babonye mu mujyi wa Goma aho kongeza magingo ya abamilitari ba Leta Kinshasa ba FARDC n'ubundi bagiye gucungira umutekano kuri abahanda wa Latinimite aho abasirikare ba FARDC bari kugerageza kuva mu mujyi wa Sake berekeza mu mujyi wa Goma bari gukubitwa yewe n'abamibi bagafungwa yego kuri ubu ngubu biri gutangazwa ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishobora kuva kwizima ikemera ibiganiro mu by'ukuri urabona ibi byaba bishoboka ukurikije uko ubona impumeko z'abayobozi by'umwihariko bayobora intara ya Kivu y'Amajyaruguru urabona bishya bishyiraho ibwana Kawaya rwose n'ubundi aho bishya bishyira ngira ngo ndi nk'umuntu uvuga nibura bikagera muri perezida Kinshasa ndavuga kwa perezida Akonsekeze Chirongo bose nge nabagira inama yo kwemera izo nyibigani kuko kugeza magenga ya abasirikare ba FARDC bari gupfa ari benshi cyane yewe abasirikare b'abazalendo barabisa bakunda igihugu bari gupfa ari benshi cyane ndetse ukongeraho n'abasivile benshi noneho ho bakomeje kwenda bakora mu mirwano yewe n'abandi bakomeje kugenda bakorerwa ihohoterwa n'ubundi muri Kivu y'Amajyaruguru iyo rwose mbaye nk'uvuga ari kumvikana ku butegetsi bwa Kinshasa nabagira inama yo kwemerera ibiganiro by'ibiganiro kuko kugeza magingo aya rwose simbona n'ubundi Leta ya FARDC yishuye mu nzira y'imirwano itsinda abarwanyi ba M23 yego kugeza ubu ngubu hari amakuru akomeje kugenda agarukaho cyane ndetse nini nkuru iri gusakara unyemerere ngerageze gusoma utwo nagerageje gukusanya maze nawe utubwire uko ibintu bimeze kugeza isa tuvugana yego kuri ubu ngubu benshi bari kuvuga ko umujyi wa Goma nubwo usigaye utarigarurirwa na M23 ariko wamaze gutandukanywa n'ibindi bice byose bigize intara ya Kivu y'Amajyaruguru
Uyu ni umujyi ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, kuri ubu ngubu rero ukaba utorohewe kuko ukomeje gusatirwa n'imirwano ihanganishije FARDC ndetse na M23. Imirwano yashyamiranyije M23 n'ibiro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa guverinoma ya Kinshasa, kugeza amagingo imaze gufunga imihanda ihuza Goma na Rucuru, Masisi, Rubero, Minova ndetse n'intara ya Kivu y'Amajyepfo. Kuri ubu ngubu bikaba bigoye kwinjira muri uyu mujyi udakoresheje inzira y'ikirere cyangwa se inzira y'amazi. Nta yindi nzira ni imwe ifasha Goma kuvana ibiribwa muri teritwari twavuze haruguru isigaye. Abacuruzi n'abadamu ndetse n'abandi barasabwa kunyura mu kiyaga cya Kivu ngo babone icyo bahaha kiva iminova mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Inzira y'ikiyaga ni nayo rero inzira yonyine isigaye yo kwinjira mu mujyi wa Goma no kusohokamo. Ibiro ni nabyo bigiye gutuma haba kuzamuka kw'ibicuruzwa ndetse ibiciro bikaba bigiye kwiyongera ku biribwa. Abaturage baturiye umujyi wa Goma bakaba basaba ubutegetsi bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi kugira icyo bakora kugira ngo amahoro agaruke. Ni nabyo byatumye abaturage ba Goma basaba ko bakoresha inzira iyo ari yo yose ariko bakabasha kubona ibiribwa. Bagana akaba kugeza amagingo ya umwuka uri Goma nyuma yaho navuga ko umujyi wa Goma amaze kugotwa n'imirwano. Ni umwuka umeze gute? Kugeza magenda ya nubundi abaturage bake mu mujyi wa Goma ubwoba bwabaye bwinshi cyane bitewe no kuba mu by'ukuri bakomeje kugenda basatirwa n'imirwano ikomeje kugenda ihuza leta ya Kinshasa ndetse n'abarwanyi ba M23. Kugeza magenda rero umwuka ari mu mujyi wa Goma rwose abaturage barasa n'abahangayitse bitewe no kuba bakomeje kugenda basatirwa n'imirwano yewe n'inzira bagendaga bakoresha babona ibyo kurya. Kugeza magenda ya nuko kuri ubu ngubu ifunzwe akariyo mpamvu kubera ko magenga ya zimwe mu ngabo zikomeza kandi zikoreshwa n'ubundi ari kugerageza ku n'ubundi kwinjira mu gihugu cy'u Rwanda bakaba ko mu by'ukuri bazanwa ibyo kurya. Kugeza magenga rwose igihari ni uko n'ubundi abaturage batuye mu mujyi wa Goma abenshi batangiye kandi bahangayikishwa n'ibibazo byo kuba babura ibyo kurya. Yego, bahangayikishwa no kubura ibyo kurya. Mu by'ukuri kugeza ubu ngubu i Goma harinzwe gute? Warumbwiye uti mu gace kitwa La Terminise kuri ubu ngubu ntibyoroshye, hamaze kurundwa military police nayo igomaho umwuka uhari by'umwihariko ku bijyanye no kuba FRDC iri kuhacunga umutekano. Bimeze bite ngo ratemilise kuri ubu kugeza magenga ya n'ubundi harinzwe military police ariko igihari kandi kinagaragara nuko mu mujyi wa Goma n'ubundi akomeje kugenda ahakora sitasiyo idasanzwe y'ingabo za MONUSCO yewe ukongeraho n'ingabo z'abarundi. Aho kugeza amagenda ya kuri ubu ngubu bikomeje kugenda bigaragara ko mu by'ukuri niba badacunga uriya muti wa Goma bishobora kwisaba n'ubundi bafatwa n'abarwanyi ba emergensi kuko amakuru ahari ubwanjye njye niboneye kandi ngerageza no kubona nayasohoza nuko ikibuga cy'indege cya Goma kugeza amagenda ya ntabwo uko harasanzwe hagwa indege uko ubu ngubu bimeze kuko mu by'ukuri hatangiye kugenda hagwa indege nkeya cyane bitandukanye n'indi minsi. Urumva ko mu by'ukuri hatangiye kugenda bikekwa ko n'ubundi mu mujyi wa Goma hashobora kuba harinjije bamwe mu barwanyi ba M23 mu buryo bw'ibanga. Kugeza magingo aya n'ubundi rero ubwo ngubwo nibwo bwikekwe ruhari mu mujyi wa Goma aho bivuga ko n'ubundi isaha ku isaha rwose bitewe n'imirwano irimo kubera mu kibaya cya Nyiragongo muziko mu kibaya cya Nyiragongo no kubanza by'umwihariko mu kibaya cya Kibumba ahabereye imirwano ikomeye cyane ejo bundi birangira agasozi ka Kanyabuki ndetse na Kanyamishwi kambuwe abarwanyi n'ingabo za Patrick ndavuga ingabo za Marawi ngiye kongeraho n'ingabo za FARDC ndetse kongeraho n'ababagarenga. Urumva yuko rero mu by'ukuri kugeza magenda ya usibye kuba mu by'ukuri ingabo za leta ya Kinshasa zifite ibirenda bikomeye cyane yewe za Kanyarucinya ndetse na za Ndosho urumva ko mu by'ukuri FARDC n'ubundi isa nayo icungira umutekano mu mujyi wa Goma kurusha uko yawucungira n'ubundi mu nkengero zawo ndetse kandi ko nabivuga ko n'ubundi mu nkengero ziriya mu mujyi wa Goma n'ubundi abarwanyi ba M23 bari hafi. Yego, hari amakuru ari kuvugwa mu buyobozi bw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ku rwego rwa gisirikare. Ho byifashe gute bwana Kawaya? Amakuru agezwe kuri Peter Chirimwami. Kugeza magenda ya makuru agezwe kuri Peter Chirimwami nuko nawe yagize ubwoba bukomeye cyane aho kuri ubu ngubu ngo hari icyombo kiri kuza kigaparika mu gituku
bo kimuzanye kimuvanye muri kipe y'amajyepfo ndavuga kimuvanye za Bukavu akaza n'ubundi agakora inshingano ze nk'uko bisanzwe kuko yamenye ko urugamba ruri kugenda ubwo yarangiza amasaha nimugoroba akongera agashyira muri cya cyombo kikamusubiza i Bukavu. Ni ibintu byateje abaturage urujijo yewe n'umwuka atari mwiza n'abandi muri FARDC kuko mu by'ukuri umuyobozi nk'uri ushinzwe ikivu y'amajyaruguru mu bijyanye n'umutekano reka bikomeje kubona bigaragara ko nawe ubwo yagizwe ubwoba bikomeje kugenda bibera muri ikivu y'amajyaruguru. Yego kugeza magingo yo kubirebana na SADC yo yaba iri gukora ite akazi kayo ese ibikoresho byo byagiye byoherezwa ku rugamba kuri ngo biri gukoreshwa mu buhe buryo bo kugeza magingo yo kubirebana na SADC urebye na morale bafite ariko mu by'ukuri iyo morale impamvu batabifite ni guterwa no kuba mu by'ukuri bari bazi neza ko abarwanyi bari guhanda nabo ba M23 ngo bagomba guhita bamburwa icyo n'ubundi bari bakomeje kugenda bagenzura bikaba byabitse naho byabayobe bitanditse n'uburyo basanze urugamba. Ibya rero ku ngabo za SADC bategereje bamwe muri bagenzi babo n'ubundi baza kuva muri Afurika y'Epfo n'ubundi baza kugira ngo babafashe urugamba n'ubundi bahanganywa n'abarwanyi ba M23 biteganyijwe ko hagomba kuza abakomanda 2900 urugamba n'ubundi barebe ko bafatanya na bagenzi babo muri Kivu Amajyaruguru guhangana n'abarwanyi ba M23 gusa ariko n'ubwo uko ndi kubibona kuko baza kose ntibabisaba kwa canete n'uko batamenyera yari amashyamba ya Kivu y'Amajyaruguru dore ko abarwanyi ba M23 ari amashyamba barayazi neza cyane kandi niho bakomeje kugana n'ubundi baherezwa imyitozo ubwo bari bakiri mu gisirikare kereta ku mukinsha FARDC. Kuri ubu ngubu kubirebana n'abazarendo bo bimeze bite twabonye mu minsi yashize barakoze imyigaragambyo ndetse banibasira MONUSCO kugeza ubu ngubu bimeze bite bwana Kawaya bo urebye imyitwarire ya wazarendo ndetse na MONUSCO ikomeje kugenda ifata indi ntera kuko kugeza magingo aya ni nk'uko atari myiza ku mpande zombi kuko abo bazarendo bakomeje kugenda n'ubundi batwika bimwe mu bikoresho by'ingabo ingabo za MONUSCO bitewe no kuba mu by'ukuri bakomeje kugenda bicwa abagambanyi ni mpamvu mu babita abagambanyi mbona ko mu by'ukuri nta ruhare bakomeje kugenda bagira n'ubundi mu kurwanya abarwanyi ba M23 ahubwo bikagaragara ko ubwabo ku giti cyabo bakomeje kugenda bashyira inyungu zabo imbere kurusha uko bafatanya na bagenzi babo n'ubundi ndavuga ingabo za SADC yewe n'ingabo za FARDC n'ubundi ku mugambi uko bahangana n'abarwanyi ba M23 akaba ariyo mpamvu kugeza magingo aya icyitwa imodoka ya MONUSCO cyangwa se icyitwa igikoresho cyose cya MONUSCO tribunal n'umubazarendo agahita agitwika ubwumva yuko mu by'ukuri ari ibintu bitari byiza cyane hagati y'abazarendo ndetse na MONUSCO. Yego ibi bitero bizagabwe mu by'ukuri ibi bice FARDC yaba ibona bizaba ari iby'ingenzi ko kenshi iri kugaba ibitero ahubwo bikarangira itakaje n'ibice yagenzuraga utu duce twa Busumba ndetse na Gatari twaba dusobanuye iki kuwaba ari kutugenzura kugeza ubu ngo erega nk'uko uko nabisobanura ndakubaga rwa FARDC babuze ayo bakira ndetse n'ayo bambira bityo no kuba M23 n'ubundi tutanari maze kugenda yigarura ibice byose bigiye bitandukanye sinavuga ngo utwo duce twa Busumba ndetse na Gatari dufite icyo dusobanuye ku rugamba n'ubundi leta kurugamba n'ubundi leta FARDC n'ubundi hanganyemo na M23 ahubwo ni uko ari kubura uko babigenza bakabona n'ubundi haba umujyi wa Sake wafashwe haba muri Kibumba harafitwe haba muri Matete harafitwe ndetse ni ukuvuga ngo bari kujya bataka M23 kugira ngo n'ubundi barebe ko niba hari agacika ko hari agace n'ubundi barekura kugira ngo n'ubundi gahite kajya n'ingabo za leta rero ni ukugeza magingo aya leta ya FARDC nakwita ko ngasa yabuze icyo ikora bitewe n'uko urugamba rukomeje guhita nta n'umwe bigenze gutsinda. Yego kubirebana no kuba kugeza ubu ngo FARDC iri gutakaza bimwe mu bice bitandukanye igenzura ubundi ubona ari nk'iyaye makose FARDC iri gukora akomeje kugenda atuma ibice byinshi yagenzuraga byigarurirwa n'intare za Sarambwe kugeza magingo aya makose FARDC iri kugenda ikora ni uko akenshi iyo igiye gupanga gahunda ibipangira mu tubari tugiye dutandukanye no bagahita bahereza amakuru aho ngaho bahuriye bagahita bavamo n'ubundi abantu bagahita bahereza amakuru y'umuvensiro ndetse wavuga ko n'ubundi no muri FARDC harimo ibyitso bikomeye cyane bikorana na MVS ntabwo naba mbese.
Yego ntabwo wabubeshye kubirebana n'abaturage kuri ubu ngubu baba bafite icyizere kingana gute FARDC ko yabasha kwirukana M23 ibi ndabivuga nyuma y'imyaka ibiri ari kuri mirwano aho umunsi ku munsi FARDC yagiye yirukankanwa na M23 ndakubaza nti kugeza ubu abaturage bafite icyizere kingana gute FARDC cyuko yazirukana M23 ngo kugeza na jenera cyo kubera iki ngo imana bivuga ko nakinzira byari nuko hatukuri ingabo za sadece zigiye kumara ameza agira muri abi isuku takagaratira kuko Kinshasa kandi baratangiye kugaba ibiti bigiye bitandukanye umutwe w'inyeshyamba arimo kwita bikanga no gutaka na gace na kamwe n'ubundi karekamba bariya barwanyi ba M23 rero abaturage icyo nashingiraho nubwo ndi bavuga ko mu by'ukuri nta kizere bafite nuko mu by'ukuri barakomeje kugenda bagaba ibiti bigiye bitandukanye muri Kibumba yewe za Mushaki ndetse na za Karuta yewe kongeraho na za Muremure bikaba bigenda magenga n'ubundi n'agakina kamwe n'ubundi karekamburwa bariya barwanyi bityo bikavugwa ko n'ubundi ibyo bakora byose udasibye ko bayoboka ibintu by'ibiganiro nta kintu bakora na kimwe n'ubundi kitagaragaza ko mu by'ukuri bafite gahunda yo kuba batsinda abatumye cyangwa wa M23 kuko n'ubundi bakomeje kugenda bavuga ko bakomeje kugenda n'ubundi kubarusha imbaraga mu buryo bukomeye kandi muzi neza ko ubwo minisitiri w'ingabo Jacques Temba yatumizaga inama y'umutekano muzi neza ko yatangaje avuga ko mu by'ukuri abarwanyi ba M23 bafite intwaro zikomeye kurusha izabo. Yego ku munsi w'ejo mu mirwano yabaye kawajya wambwiye uti abasirikare ba SADC bakomeje kwigiriramo ibisago by'umwihariko abaturutse muri Tanzania kuri uyu wa kabiri ho update zari kuri SADC nizeye kubirebana n'uko bari kwitwara ku mirongo y'imbere y'urugamba ngo kuri uyu wa kabiri kujya n'ingabo za SADC n'ubundi biragaragara ko mu by'ukuri kugeza magenda ya ngo ari ikintu gishobora kuza gukorwa gikomeye cyane ku ngabo za FARDC kugira ngo n'ubundi barebe ko bagira icyo bakora dore ko hamaze kumenyekana ko mu by'ukuri perezida wa Afurika y'epfo Ramaphosa ko arazana kohereza ingabo nyinshi cyane mu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo zizazungana n'ubundi zitari zasanzwe. Yego kugeza ubu ngubu kubirebana no kuba mu minsi yashize ndetse ni mu mpera z'icyumweru gishize Minisitiri w'Ingabo wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ndetse n'umugaba mukuru wa FARDC General Christian Chiwewe baragira uruzinduko mu mujyi wa Goma. Ibi ngibi urabona byarahinduye iki ku byari bimaze iminsi ibiri kuba ndavuga ku rugamba, ese byongereye morale FARDC byagize icyo bihindura mu buryo bitwaraga ku rugamba? Icyo wadusangiza kuri uruzinduko ni ikihe cyasize nk'ingaruka nziza ku byari biri kuba ngo kugenda magenga ya cyahindutse gusa ko ibyari cyo nuko haje abakomanda benshi bakomotse muri Kinshasa aho baje kugira ngo n'ubundi bafatanye na bagenzi babo n'ubundi kugira ngo barebe ko bahangana na M23 kugeza magenga n'ubundi ni ku munsi w'ejo no kwaduka mu mujyi wa Goma abo bakomanda ba FARDC. Yego ku munsi wejo twanabonye Lieutenant na Colonel Njikikayiko Guillaume umuvugizi wa FARDC mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru akaba n'umuvugizi wa guverineri ku rwego rwa gisirikare mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru yatangaje ko bamaze kwakira ibikoresho bya gisirikare bigiye kubafasha guhangana n'umwanzi. Si ibikoresho byatangiye gukoreshwa, niba biri gukoreshwa biri gutanga umusaruro ungana gute ku rugamba bahanganyemo na M23? Kugeza magingo ane ibikoresho byatangiye gukoreshwa ariko mu by'ukuri nta musaruro tumaze kwenda bitanga. Ubona biri gupfira he? Biri gupfira gukora mu by'ukuri n'ubundi ubwabo badakomeje kandi bumvikana kuko dore nk'ubu ngubu ingabo za Monesco ko ntabwo ziri kumvikana n'ubundi n'abo bazarenze kuva ko n'ubundi ingabo za Monesco ntabwo ziri kumvikana n'abazarenze yamaze kubonana ko mu by'ukuri ingabo za Monesco zabaye abagambanyi bityo nuko mu by'ukuri ngo ntacyo bari kubafasha ku rugamba bahanganye muri ingabo n'umutwe w'inyeshyamba y'Umukansiro. Yego kugeza magingo ya Bwana Kawaja biri kugenda bigaragara ko abahanganye na M23 benshi bakomeje kugenda bazamo urwikekwe, dore ko no mu minsi yashize byavugwaga ko hari abagambanyi benshi muri FARDC bavuga ko uwajya afatwa agambana yajya akatirwa igihano cy'urupfu. Mu by'ukuri ubona biterwa n'iki ko ubugambanyi umunsi ku munsi bugenda burushaho gufata indi ntera mu gisirikare cyangwa se ku ruhande rwa FARDC biterwa n'iki? Mu by'ukuri nabo bigenda bifata indi ntera nuko leta ya Kinshasa n'ubundi akomeje kugaragaza ko kugeza magingo aya ihangayikishijwe no kuba abaturage bakomeje kugenda bagirirwa nabi ngo ko ihangayikishije cyane ngo ni uko mu by'ukuri ngo bahangana na M23 kuva ku matora bongera kugera ku matora nyuma kugeza igihe n'ubundi ngo bazabatsindira kandi ibyo ngibyo njyewe nimbona ko M23 n'ubundi izatsindira urugamba ihanganye na leta. Ubivugira iki, ushingira kuki?
Ikindi mbugira nuko bikomeje kwandikagara ko mu byukuri leta ya Kinshasa yakomeje kwandikira aba bazarendo bakomeje kugenda n'ubundi batanabagaragaza imitekere neza ku rugamba n'ubundi bahanganye muri M23 ari nako n'ubundi bakomeje kugenda n'ubundi bahohotera abaturage kandi ni ibyo byose abaturage bakomeje kugenda n'ubundi batabareza leta ya Kinshasa ko yakagombye kongera ikibikora ariko leta ya Kinshasa isa naho n'ubundi Yego bwana kawereka tugushimire cyane ubwo komeze dushakire n'andi makuru ugende utugezaho izindi update zitandukanye kubikomeje kugenda bibera ku mirongo y'imbere y'urugamba murakoze cyane